Nongeye kubasuhuza abanywanyi bacu mukunda kurikirana ibiganiro ndetse n'ibyegeranyo tubagezaho umunsi ku munsi kuri The Only TV. Nanone twagarutse rero ku kibuga twasuye abacrobat nanone ba nyirangarama, ndakeka muramubona. Atangira twibwira amazina yawe kubwira abanyarwanda. Mwiriwe neza, nitwa Nyagahene abandi umukorobat murakoze. Yatese Nyagahene, mwahoze mu myitozo nayibonye. Se ko muri gukora cyane muri tegura iki muri iyi minsi? Nibyo koko turimo kwitegura show tuzakinira ejo ku isaha ya saa cyenda n'igice kuri Nyirangarama. Wasinaje rari muzaze muri benshi tubereke ibyishimo. Ate se Nyagahene, ko muri myitozo myinshi kandi tukaba tuzi ko mukora mukora expo muyiteguye mute, watubwira? Nge na bagenzi banjye expo tuyiteguye neza y'igikondo, muzaze muri benshi. Ibihugu byose bizaba byateranye nyine, namwe murabyumva. Ubwo nyine ni ukuzaza mukirebera. Ate se Nyagahene, ni ukuza bakirebera? Mbese ubundi muri ekipe yawe Nyagahene ni muntu ki, watubwira? Njyewe ubundi ndi umuyogeri, ubundi ku izina ry'ubukorobat bakunze kunyita metre sineike. Metre sineike. Ate se Nyagahene, mbese hari umusaruro mutanga muri expo? Jambabu na muzinaga abantu bakishima, mbese umusaruro mwinjiza nko muri enterprise ni uwuhe? Ubundi muri expo y'igikondo umusaruro dutanga no tunezeza abakiriya baje batugana muri expo muri rusange yose, tubaha ibyishimo, tukabaha n'uturabo, udusha, akandi n'uturusho, n'uturabo. Mbese ibintu byinshi cyane tuba tubifite kuri Nyirangarama kwa sinajira. Nyagahene, ati ibintu byose mwaba mubifite, mbese uzi akuntu akarusho karyoha? Kuko inshuro zose nababonye mukina sinigeze mbona ukintu ufite akarusho, ufite agasha. Bimeze bite ku kimwe amazi ibyo mudakoresha namwe ngo abantu babone ko namwe mubifiringa? Bimeze bite? Nibyo koko, nk'umukorobat cyangwa se nk'umusiporotifu nago ibintu bya rukoro by'inzoga tubifataho, ariko urebye nk'agasha akarabo k'abana ubwo ko ngako nyine utwo twa turadufata, ati ibyo ni ibintu tubona inshuro nyinshi cyane. Nyagahene sida jirari tumuzi nk'umunyadusha, muhanga mirimo. Mbese nutuye dusha nk'amwe nka acrobat mugiye kwinjirana muri expo nationali 2023? Agasha ka mbere ni Nyagahene. Agasha ka mbere ni Nyagahene. Mbese muri make tugufite nka brand new hariya muri expo gikondo? Yego. Nyagahene, niki wabwira abanyarwanda dusoza? Icyo nababwira, mujya mudukurikirana kuri YouTube channel, haba kuri Instagram, wandikaho Nyakarundi Comedy ukabona video zacu. Murakoze. Tutarasoza, mbese mukora muri bangahe nka ekipe? Urebye dukora turi abantu 12, ariko kubera ko hari ikibazo kirimo ubungubu turi gukora turi abantu 10. Ate se Nyagahene, tugana ku musozo, ni nk'iki wabwira umushoramari wanyu Sina Gerari, dore ko turebwa n'abantu 8,000,000 hano kuri YouTube channel yacu? Byinshi aba yanacyo navuga, kubera ko byinshi aba yabiduhaye, ariko icyo nari ikindi nakongeraho ni uko yajya aduha amaproduwi ye, ubundi tukajya tubasha kwamamaza hose ku isi hose, mbese bakabona ko natwe tuba twakoze. Nyagahene, ndagushimiye mu ijambo rimwe, niki wabwira abanyarwanda bari kureba ndetse bagutuza amatwi? Icyo nababwira ko ni uko turabakunda kandi tuzabaha ibyishimo natwe badukeneyeho. Urakoze cyane Nyagahene, ndagushimiye. Nkomeza kukubwira ko iyi ari The Only TV, mukomeze gukora subscribe, share ndetse na comment. Turabashimiye, ciao ciao. Urakoze cyane.